Twongere tubifurize ibihe byiza kuri mwe mwese mudukurikiye hirya no hino tunabaha ikaze muri gahunda yabikora bite gahunda mutegurirwa mukanagezweho na komisiyo y'igihugu y'ubumenyi n'ikoranabuhanga. Muri gahunda bikora bite uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibya telefone igendanwa idukoresha duhamagara cyangwa se twohereza n'ubutumwa bugufi. Benshi turayitunze turayikoresha ariko ntidusobanukirwa iby'iyi telefone igendanwa. Muri iyi gahunda rero muraza kubisobanukirwa byose. Ese wari uzi ko umuntu wa mbere wahamagaye akoresheje telefone igendanwa yitwaga Martin Cooper? Yakoreraga Motorola. Yakoresheje telefone yapimaga hafi kiro kimwe yari ifite iwe ridashobora kubika umuriro iminota irenze 20. Ubutaha nukoresha telefone yawe amasaha n'amasaha cyangwa se igihe cyose uzaba uyifite mu biganza byawe uzibuke ko byafashe imyaka isaga 40 yo gushakisha no gukomeza guhangwa kwatumye telefone igendanwa ibi igikoresho ubona ubu. Telefone zigendanwa tubana nazo ahantu hose ku buryo bamwe badashobora no kuzishyira hasi n'akanya gato. Tuzikoresha ku kazi, nyuma y'akazi, ku ishuri ndetse n'igihe twakagombye kuba turi mu buriri dusinziriye usanga dukoresha telefone. Mu myaka 20 ishize u Rwanda rwagaragayemo iterambere ryihuse mu birebana n'ubumenyi n'ikoranabuhanga. Rimwe muri iryo terambere ryageze mu Rwanda ni telefone igendanwa. Iterambere mu ikoranabuhanga rya telefone zigendanwa ntirigaragara gusa mu bice by'imbere byayo. Uburyo telefone zihererekanya amakuru ndetse n'ibindi bikorwa remezo bijyanye nabyo byateye imbere cyane. Urugero ni nk'ikoranabuhanga ry'icyiciro cya 4 rizwi nka 4G. Iri koranabuhanga riherutse gutangizwa ku mugaragaro mu Rwanda rizwiho kunyaruka cyane mu birebana no guhanahana amakuru hagati ya telefone n'iyindi. Ese ubundi mu by'ukuri icyuma twita telefone igendanwa cyaba gikora gite? Telefone igendanwa twahita nka radio ikoranye ubuhanga buhanitse. Reka turebere hamwe uburyo bwo guhamagara bwonyine ukoresheje telefone. Dushobora kwibwira ko byoroshye ariko bukubiyemo urusobe rw'ibintu bigenda byuzuzanya. Iyo umuntu yakije telefone ye y'ubwayo igerageza kwishakishiriza umurongo utuma izindi ziyibona ari wo uzwi nka network. Ni nkaho ibivuga iti ndi hano niba hari ushaka ko tuvugana yabimenyesha. Iyo telefone itabashije kugera kuri uwo murongo utuma izindi ziyibona nibwo usanga yanditse miti out of range bivuze ngo ibiraho umurongo utagera. Nibwo uzumva bamwe tuvuga tuti telefone yanjye nta network ifite. Niyo mpamvu ibuye rigaburira telefone yawe umuriro rishobora gukonoka kandi utigeze uyikoresha. Iyo telefone igendanwa iraho igerwaho na wa murongo utuma izindi ziyibona ishobora guhamagarwa igacamo ikakira ubutumwa bugufi bwanditse cyangwa andi makuru ahererekanywa kuri telefone igendanwa. Iyo hari uhamagaye telefone yawe wa murongo uhuza za telefone ubwawo uhita umenya ko telefone yawe iboneka noneho ugahita wohereza ubwo butumwa. Iyo telefone yawe isonnye ukayitaba hari ibintu byinshi byinshi biba biteye amatsiko. Buri telefone igendanwa igira mikrofone cyangwa indangururamajwi ikurura ijwi ryawe mu gihe uyivugiraho. Telefone ifata ijwi ryawe ikarihindura mu rurimi telefone zumvikanaho hagati yazo rugizwe na rimwe na zeru nyinshi. Ariko nanone ya mazeru na rimwe ntibizagenda mu kirere y'ubwayo ku buryo yafasha umuntu kuganira n'uri ku wundi mugabane cyangwa se mu yindi karitsiye y'umujyi kandi telefone zabo zidacometse ku rusinga rugaragara ruzihuza n'iyawe. Ako kazi gakorwa na tekinoloji ihanitse cyane yitwa modulation ituma ya majwi yawe yamaze guhindurwa atwarwa n'irindi koranabuhanga ryihariye yambukana mu kirere. Ibushatse wabifata nka kumwe uha ibaruwa umuntu akayambukana akayijyana hakurya y'uruzi abanje koga. Kuri telefone igendanwaho ubutumwa zitanga butwarwa n'iminara mito mito iri kuri telefone.
Telefoni zigendanwa zigezweho zo zifite iminara yihariye ihisha imbere muri telefoni cyangwa ku bindi bice by'inyuma bya telefoni. Ubutumwa buvuye kuri telefone yawe burya buhita butangira urugendo bunyura mu minara itandukanye ubona hirya no hino aho utuye. Iyo rero uhamagaye bwa butumwa bwawe bukinjira muri wa murongo ugizwe n'iminara, ubwo butumwa bwinjira muri telefone y'uwo wabugeneye binyuze muri ya nzira yabufashije gusohoka muri telefone yawe. Bivuze ngo bwa butumwa telefone irabufata ikabuhindura mu majwi ashobora kumvwa n'umuntu akoresheje indangururamajwi ya telefone. Mu ntangiriro twabonye ko telefone igendanwa ikoresha ikoranabuhanga rimeze nk'irya radio. Bivuze ko rero radio ishobora gukurura ibyo telefone iri kohereza. Dore uko wabitahura. Fata inyakiramajwi yawe, ni ukuvuga radio yawe, uyishyire ku murongo ucecetse. Noneho ufate ya radio uyegereze telefone yawe igendanwa. Uzumva itandukaniro ririmo. Ushobora no kugerageza ubundi buryo butandukanye kuri telefone yawe nko gufungura uburyo bwo gufasha mu guhererekanya amafoto cyangwa amakuru uburyo tuzi bwitwa Bluetooth. Niyo mpamvu uzasanga abaho urusaku mu gihe ukoresheje telefone igendanwa wegereye inyakiramajwi yawe. Murabyiyumviye rero ibya telefone igendanwa. Ngira ngo byinshi mwabyiyumviye, mwanabibonye imikorere yayo, byinshi mwibazaga mubashije kubisobanukirwa. Reka rero tubashimire mwese abo twabanye muri gahunda ya bikora bite, gahunda mutegurirwa kandi mukagezweho na Komisiyo y'Igihugu y'Ubumenyi n'Ikoranabuhanga. Tubararikire kuzakurikira ibutaha.